ijwi ry'Imana ritandukanye n'iry'abantu, ijwi ry'Imana ritandukanye n'iry'ibigirwamana, ntibivuga, ntibyumva, ntibireba, ariko Imana usenga, Imana wiringiye ni Imana yumva, ni Imana ivuga, ni Imana ireba. Ngo Aburahamu yumvira iryo jwi, yumva ritandukanye n'ayandi majwi yigeze kumva. Muri aka kanya nshuti yanjye, muri aka kanya wo nkurikiye, ndakwifuriza kumva ijwi ritandukanye nayo wumvise. Umaze igihe wumva amajwi akubwira ibibazo, umaze igihe wumva amajwi akubwira ibibi, umaze igihe wumva amajwi akubwira ibitutsi, umaze igihe wumva amajwi akubwira ngo ntibigenda, ariko ndakubwiye ngo hamwe no kwizera ndatangariza ubuzima bwawe. Ni wumva ijwi ritandukanye nayo umaze igihe wumva, ni wumva ijwi ritandukanye n'ibyo umaze igihe wumva, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira inabi, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira ibibazo, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira ibitutsi, ariko Imana yo mu ijuru niyivugana nawe. Tega amatwi wumve icyo Imana ivugana nawe. Bakunzi mukurikiye Impuhwe TV, tunejejwe n'Imana kuri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Njyewe nitwa Pastor Damien Nshimiyimana ugiye kubagezaho iki kibwiriza. Ndashaka ko tuganira cyane ijambo turi bugarukeho cyane nirivuga inyungu z'umuhamagaro. Mbere yuko twinjira mu byanditswe byera, reka tubanze dusenga Imana. Turagushimiye Uwiteka Imana ishoboye byose, tugushimiye kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye, tugushimiye ko wongeye kwemera ko tuvugana n'abanyarwanda ndetse n'abatuye isi muri rusange biciye kuri uyu muyoboro w'Impuhwe TV. Mwami, dusenze dusaba ngo ubwiza bwawe bubane natwe, ubwenge bwawe bubane natwe, kandi imbaraga zawe zikorera mu bizera zikorane natwe muri uyu mwanya. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro uhereye none ukageza iteka ryose Yesu. Kandi nsengeye imitima yose igiye kumvira ijambo kugira ngo ibashe guhemburwa nayo mu izina rya Yesu Kristo ufite imbaraga. Amen. Nshuti bakunzi, nk'uko nari mbibabwiye, ndagira ngo dusome amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere. Turaza gusoma n'andi magambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 45 umurongo wa 2 n'uwa 3. Bibiliya iravuze mu gitabo cy'Itangiriro ibice 12 ku murongo wa mbere, Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Imana yacu ishimwe. Reka tuziye no muri Yesaya ibice 45 ku murongo waho wa 2 ndetse n'umurongo wa 3. Bibiliya ivuze iki? Bibiliya iravuze ngo, nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Umurongo wa 3, nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari nge Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe, ari ngewe Mana ya Isiraheli, Imana yacu ishimwe. Aya magambo dusomye, nshuti z'umusaraba, turagira ngo tuvuge ku nyungu z'umuhamagaro. Ese ubundi umuhamagaro ni iki? Umuhamagaro ni ijwi riguhamagarira kugira aho uva n'ibyo uvamo, kandi rikagutegekera kugira aho ujya n'ibyo ujyamo. Imana isanga Aburahamu, yarakiri Aburahamu ataraba Aburahamu, ubwo yari mu bigirwamana bya Setera, nk'umwana mu bandi, nk'umwana mu rugo, akora imirimo isanzwe, ariko akomeza kuza kugira amakenga.
hari komanteri imwe iri biblike ngo ubwo uyu muhungu yari kumwe na Setera bariho bakora imirimo yabo ya buri munsi yari batunze, uyu mupapa w'izara Aburahamu yari afite umwuga wo gucura ibigirwamana, ngo ku buryo yajyaga agerageza gucura buri kigirwamana kijyanye n'igihe runaka, ngo akagira ibigirwamana bitanga urubyaro, bitanga amahirwe, ibitanga imvura, ibitanga kweza, donc buri kintu cyose gikenewe mu buzima ngo akagikorera ikigirwamana cyacu. Noneho ngo igihe kimwe bari muri iryo soko bariho bari muri iyo mirimo yabo, ngo haza gukuba imvura ikubye, abantu bose barwana no kwanura, barwana no kugira ngo ibicuruzwa byabo bitanyagirwa, abanura ubufu baranura, abanura amasaka baranura, ngo umwana yitegereje se ngo abona nawe ariho aranura bya bindi yita Imana, ngo umwana agira agahinda mu mutima, aravuga ngo nimba abantu bari kwanura ibintu bishobora kunyagirwa bigapfa, data aranura Imana gute kandi yitwa Imana? Haleluya, Imana yacu ishimwe. Umwana ngo kakanya mu mutima we hahitagira icyifuzo, aravuga ngo ni ryari nzamenya Imana nyamana ko mbonye ko ibyo data akora ari ukubeshya? Hari igihe uzamenya Imana nyamana. Wowe unkurikiranye, wowe ukurikiye iki kiganiro, ndakwifuriza kubona, kumenya Imana nyamana, Imana itari amagambo, Imana itandukanye n'ibigirwamana, Imana ishoboye byose. Uzayimenya ryari? Umunsi izakwigaragariza, yakwigaragariza iciye mu byiza, yakwigaragariza iguha icyo ukeneye, yakwigaragariza ikugeza ku rundi rwego rw'umunezero, kimwe nuko yakwimenyekanishaho ikunyuza mu bibazo, ikunyuza mu byo udashaka, ikunyuza mu byo udakunze, kuko inzira zose z'Imana, icyo Imana ishaka cyose igikora uko ishaka. Ntabwo igishwa inama, ntabwo igisha inama kugira ngo utekereze ko hari ababanza kugira ibyo bayibwira wenda bakayiguteranyaho, bakayikwangisha, ntabwo yumva amabwire. Ariko ndagusabira ngo igihe kimwe wumve Imana, ubona Imana mu rwego rutandukanye n'urwayibonagamo. Uyu mwana amaze kugira iki cyifuzo mu mutima we, ngo yumva afite agahinda ko kumenya Imana nyamana, kuko yarabonye ibi byose yita Imana nabyo bitinya imvura. Ndashimira Imana yo mu ijuru kwitandukanye n'ibigirwamana. Arangije ngo yegera se, aramubaza ngo kubera iki papa ko abantu bari kwanura ibinyagirwa, bakanura ifu, bakanura amasaka, nawe koko uri kwanura Imana? Ubwo se Imana idashobora kumenya ko habaye ikibazo, Imana idashobora kwikura mu kibazo, Imana itinya imvura, ubwo abayigura ibamarira iki? Sifa kwa Mungu. Imana nkubwira muri aya masaha ni Imana itandukanye n'ibyo bigirwamana, ni Imana imenya ikibazo cy'uyizera, Imana itamenya ibibazo byawe, iyo ntabwo ari Imana. Imana itamenya agahinda kawe, Imana itamenya umutima wawe, iyo ntabwo yaba ari Imana. Kuko biravuga ngo itureba nk'abambaye ubusa, mu maso y'Imana tugaragara nk'abambaye ubusa. Ndagusabiye wowe ukurikiranye iki kiganiro, wowe ukurikiranye Impuhwe TV, Imana yera yo mu ijuru, Imana nkorera, iguhe kuyimenya mu bundi buryo, iguhe kuyimenya ku rundi rwego, urwego wari uyiziho, iguhe kuyimenya ku rundi rwego rwegeye hejuru. Uyu muhungu akiri muri ibyo, ngo igihe kiza gutambuka muri ibi bice 12 dusomye, Imana yitegereza agahinda kari muri wa mutima wa muhungu, iramusanga. Umuhungu aryamye, uyu mugabo aryamye, Imana iramubwira tumva nkubwire, haguruka usige inzu ya so, usige bene so, usige ibigirwamana by'iwanyu, uhunge ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Imana itangira kumuha amasezerano, abwira ngo nzaguha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha, uzaba sekuruza w'amahanga. Imana imubwira ibintu bikomeye. Ariko ndagira ngo ngaruke kuri iri jambo, inyungu z'umuhamagaro. Imana ivugana nawe guhaguruka, ntabwo yamubwiye igihugu, yaramubwiye ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Bivuze ngo Aburahamu yahagurutse atazi yajya, ariko yizera ijwi yavuganye naryo, yizera Imana ko
atabasha kubeshya. Aravuga ngo noneho ubwo nabaye mu bigirwamana bya data nkumva bitavuga, ariko ijwi numvise ari ijwi ritandukanye nayo numvise. Ndagira ngo nkubwire ngo iyi Imana ivuganye nawe wumva ijwi ritandukanye nayo wigeze wumva. Ijwi ry'Imana ritandukanye n'iry'abantu, ijwi ry'Imana ritandukanye n'iry'ibigirwamana. Ntibivuga, ntibyumva, ntibireba, ariko Imana usenga, Imana wiringiye ni Imana yumva, ni Imana ivuga, ni Imana ireba. Ngo Aburahamu yumvira iryo jwi, yumva ritandukanye n'ayandi majwi yigeze kumva. Muri aka kanya nshuti yanjye, muri aka kanya wonkurikiye, ndakwifuriza kumva ijwi ritandukanye nayo wumvise. Umaze igihe wumva amajwi akubwira ibibazo, umaze igihe wumva amajwi akubwira ibibi, umaze igihe wumva amajwi akubwira ibitutsi, umaze igihe wumva amajwi akubwira ngo ntibigenda, ariko ndakubwiye ngo hamwe no kwizera ndatangariza ubuzima bwawe. Ni wumva ijwi ritandukanye nayo umaze igihe wumva, ni wumva ijwi ritandukanye n'ibyo umaze igihe wumva, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira inabi, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira ibibazo, ni wumva ijwi ritandukanye n'irikubwira ibitutsi. Ariko Imana yo mu ijuru niyivugana nawe, tega amatwi wumve icyo Imana ivugana nawe gitandukanye n'ibyo abantu bavuze. Uyu muvandimwe amaze kumva ijwi ry'Imana aravuga ngo nshingiye ku iri jwi numvise nta mpamvu yatuma ndahaguruka. Ngo arahaguruka asiga iby'iwabo, asiga se, asiga nyina, asiga abavandimwe, ngo ahaguruka uko Imana yakamutegetse. Ahagurukana n'umugore we Sarayi, ngo baragenda urugendo Bibiliya itagaragaza ari urw'iminsi ingahe, ari urw'igihe kingana iki, ariko bagendana n'Imana. Turavuga ku nyungu z'umuhamagaro, bagendana n'Imana, bagendana n'Imana. Imana ibana nabo, Imana irabarinda, ibarinda mu nzira. Bivuze ngo nubwo bo bagendaga, ariko imbere yabo hari marayika wabayoboraga. Nubwo wenda amaso y'umubiri atamubonaga, ariko marayika yari ahari. Nshuti y'umusaraba, watangiye urugendo rw'agakiza, wenda wahuye n'ibigusha, wenda wahuye n'ibirushya, wahuye n'intambara. Umutimanama wawe hari aho wageze urakubwira ngo ahari wabivamo, hari aho wageze urakubwira ngo ahari wabireka, hari aho wageze wumva abajyanama bakubwira ngo warayobye. Ariko burya muri ayo majwi y'urucantege ndagutangarije ngo umva ijwi ritandukanye nayo. Ijwi ry'Imana rikubwira ngo komera kandi ukomeze umuhamagaro. Ijwi ry'Imana rikubwira ngo shikama. Yaguhamagaye niyo kwizerwa, yaguhamagaye n'inyamaboko, yaguhamagaye niyo kwiringirwa, no kubikora izabikora. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ihimbazwe, Imana yacu ishyirwe hejuru. Aburahamu amaze kugenda, amaze gutangira urwo rugendo, ntabwo imigisha Imana yamubwiye yahise yisohoza. Nshuti zanjye bene data, dufite abavandimwe muri Kristo Yesu batekereza ahari ko kuba barabatijwe, kuba baragiye muri korari, kuba barahawe ubudiyakoni, kuba bafite inshingano runaka, kuba barinjiye mu rusengero, ngo ibyo bihagije kugira ngo Imana ngo ihite ibasohoreza ibyo ibagambiriyeho cyangwa ibyo yababwiye. Oya, iby'Imana bisaba kwihangana, gutegereza no kwizera. Bene data nshuti z'umusaraba, bene data bagitangira ntabwo bahise bahabwa amasezerano, ahubwo Imana yakomeje kugendana nabo, Imana ikomeza kubarinda. Ikizakwemeza rero kuri kumwe n'Imana ni uburyo Imana ikurindira mu cyo yakubwiye, ni uburyo Imana ikurindira mu cyo yaguhamagariye. Ntabwo kuba yaraguhamagaye ntabwo bivuze ko utazagira intambara, ntabwo bivuze ko utazagira ibigusha, ntabwo bivuze ko utazagira ibicantege. Abakurwanya ntibazabura, ahubwo ndagira ngo ngutangarize ngo iyo umuntu amaze guhamagarwa n'Imana nibwo agira intambara zikomeye. Kuko umuhamagaro wagutinza udashaka gutinda, umuhamagaro wakugaburira ibyo udashaka kurya, umuhamagaro waguhuza nabo utashakaga guhura nabo, umuhamagaro wagutuza ku musozi udashaka guturaho, umuhamagaro wakwambika ubusa abandi bambaye, umuhamagaro waguhindura iciro ry'imigani. Ariko hamwe niyaguhamagaye, haleluya, hamwe niyaguhamagaye igufitiye ingororano nziza. Uhumure ibyo uri gucamo kubw'umuhamagaro, Imana irabizi. Kandi ikimenyimenyi cy'uko Imana ibizi, ikimenyimenyi cy'uko hari marayika ukurindira muri uwo muhamagaro, ni uburyo Imana igenda ibikuvanamo, ni uburyo Imana igenda ibikurindiramo, ni uburyo Imana igenda ibikurenza, ni uburyo Imana igenda ikwereka ukuboko kwayo, ni uburyo Imana igenda ikurinda, ikagutwikira ugasonza cyane ariko ukabyibuha, ikagutwikira ukabaho mu buzima butagira akazi ariko ugasa n'abanyamafaranga, ikagutwikira ukabana n'umutwara ari intambara ariko ukabona baza kukugisha inama z'ingo zabo, nyamara nawe urwawe
rumeze neza. Komera, wahamagawe ni yera, yaguhamagaye niyo kwizerwa, yaguhamagaye ni inyamaboko. Abrahamu arakomeza urugendo. Imana arabwira ngo ukimara guhaguruka, ukimara kwemera gukora icyo nguhamagariye, nzaguha umugisha, nzaguha umugisha. Ndagira ngo ubwire ngo inshuti yanjye, iyo Imana iguhamagaye ibikugize umunyamugisha, iyo Imana iguhamagaye ibiguhinduye isoko y'umugisha, iyo Imana iguhamagaye ibikugize uwo kwifuzwa, iyo Imana iguhamagaye ibifite n'ikiguhamagariye, iyo Imana iguhamagaye ibifite aho ishaka kukugeza. Nshuti z'umusaraba nkurikiye, ndagira ngo nkubwire ngo umuhamagaro turo tuvuga uyu munsi nibwo butumwa bwiza Imana ishyize ku mutima wanjye, kugira ngo nongere nkangure imitima ya benshi batekereza hari ko kuba turi mu bihe insengero zimwe na zimwe zitakiri gukora, kuba turi mu bihe insengero zimwe na zimwe zikinze, ngo hari imihamagaro ntigihari. Oya, n'uyu mwanya Imana iracyahamagara, n'ubu tuvuga n'Imana iracyahamagara. Umuhamagaro ntukangwa n'ibihe, umuhamagaro ntukangwa n'ikingwa n'ikingura, umuhamagaro ntukangwa n'amategeko y'abantu. Imana iguhamagara ifite ikiguhamagariye, kandi ndagira ngo nkubwire ngo umuhamagara Imana iguhamagaye ntabwo uzarimitwa, ntabwo uzatangirwa n'ibibazo by'abantu mu isi. Imana ikugirire neza. N'uyu mwanya Imana iracyahamagara, n'uyu mwanya Imana ifite umugambi wo gukomeza guhamagara. Hari umukozi w'Imana umwe Eliya, ngo yigeze agira ubwoba abutejwe na Yezebeli, ubwo yari amaze kwica abahanuzi ba Bayale bose abatsinze hasi. Ngo Yezebeli amutumaho akoresheje ijwi gusa, ngo Eliya agira ubwoba, ashya ubwoba, ngo atangira urugendo rwo guhunga. Ngo igihe kimwe ari mu buvumo, ngo azi neza ko ahunze, yewe ijwi ry'Imana rimusangayo, ramubaza ngo Eliya urakora icyaha? Eliya agiye gusubiza Imana avuga ngo ni njye njyenyine usigaye. Oya, Imana iravuga ngo sigaho, hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayale. Ntabwo ari wowe wenyine, amaso yawe arakwereka ko ari wowe wenyine, ariko amaso y'Imana hari abandi areba. Nshuti wowe unkurikiye, waba umeze nka Eliya, ubuzima buguteye ubwoba, imibereho iguteye ubwoba, situasiyo isi igezemo iguteye ubwoba, akazi baraguhagaritse, intambara zibaye nyinshi, mu rugo urabona bikomeye, abantu urabona kwiga bikomeye, ukabona ko ahari birangiye, ariko sigaho, iyaguhamagaye niyo kwizerwa. Ibyo biguteye ubwoba ntabwo biteye Imana yawe ubwoba. Komeza umuhamagaro, komeza inshingano z'icyo wahamagariwe. Nimba ari ugusenga senga, nimba ari ukubwiriza bwiriza, nimba ari ukuhanura hanura, ariko mu kuri no mu mwuka, utabeshyeye Imana. Icyo Imana yaguhamagariye iracyashaka kugikora. Ntabwo yaguhaye konje, ntabwo bihagarariye aha, ntabwo bihagarariye mu gukingwa k'urusengero, ntabwo bihagarariye mu ntambara, ntabwo bihagaritswe na COVID. Oya, COVID iriho, Imana irahari. COVID iriho, abahamagawe barahari. Ahubwo nshuti z'umusaraba, nimushikame mukomere, mukomeze icyo mwahamagariwe, kuko Imana yacu iri kumwe natwe. Yesaya yavuze iki? Yavuze amagambo akomeye muri ibi bice 45 ku murongo wa 2. Yavuze ngo nzakujya imbere, n'Imana izakujya imbere. Wowe wahamagawe n'Imana, Imana izakujya imbere kugira ngo ikugeze mu cyo yaguhamagariye. Turi wenyine, uri kumwe n'Imana. Ubwoba nibushire, abagutera ubwoba ntibagukange. Iyaguhamagaye ni nyembaraga. Inshuti zakuvaho kubw'umuhamagaro, famiye yaguta kubera umuhamagaro, yewe n'umugore n'umugabo washatse yaguta kubera umuhamagaro. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo iyaguhamagaye izakujya imbere. Abantu badahari izakujya imbere, amafaranga yashize izakujya imbere, amashuri yanze izakujya imbere, akazi baguhagaritse izakujya imbere, intambara zikomeye izakujya imbere, ubuze urubyaro izakujya imbere, ubyaye ubazwa Imana izakujya imbere. Iravuze ngo izakujya imbere, kandi ntabwo izajya imbere ngo nirangiza ikuruwaza amaboko, ahubwo ngo izakujya imbere ahataringaniye haringanize. Ibyo wabonaga ko bidashoboka ibishobore. Niko umwanditsi w'Abefeso yavuze mu bice 3:20, aravuga ngo ibasha gukora cyane iruta ibyo twibwira. Imana ibasha gukora cyane iruta
ibiruta ibyo utekereza ku buzima bwawe. Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo utekereza ku mutware wawe. Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo utekereza ku gihugu cy'u Rwanda. Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo wibwira, kuko ni inyembaraga, ni inyabubasha, ni inyabushobozi, ni Imana idakangwa n'ibikanze isi, ni Imana idakangwa nuko abantu baguhagurukira. Umva icyo yabwiye Ezekiya, nabwiye ngo ni ukuri njyewe Uwiteka bazaterana ariko sinjye uzaba ubateranije. Bazajya inama yo kukurwanya, bazagutera banyuze inzira imwe ariko ntabwo nzaba ndi kumwe nabo. Nabwira ngo nibajya kuguhunga bazaguhunga batataniye mu nzira zirindwi. Rero Imana yaguhamagaye ikuri imbere, kandi ntabwo ikuri imbere kugira ngo ikureke, ntabwo ikuri imbere kugira ngo ukorwe n'isoni, ntabwo ikuri imbere kugira ngo umware, ntabwo ikuri imbere kugira ngo usekwe, ntabwo ikuri imbere kugira ngo usuzugurwe. Ikuri imbere kubw'impamvu zo kugira ngo iringanize ahataringaniye. Ikuri imbere wowe wahamagawe kubw'impamvu zo kugira ngo Imana itunganye ibidatunganye. Imana ikuri imbere kugira ngo ikugeze aho abantu batakugeza. Umuhamagaro nicyo uvuze, umuhamagaro nicyo uvuze. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, nicyo umuhamagaro uvuze. Ndagira ngo mvuge gato ku nyungu z'umuhamagaro, mvuge ibintu bitatu bigaragaza umunyamuhamagaro n'inyungu z'umuhamagaro. Ikintu cya mbere, inyungu ya mbere y'umuhamagaro nuko umuhamagaro ukugezaho umuryango utakugeza. Umuhamagaro kugezaho amashuri wize atakugeza. Umuhamagaro guhuza nabo utari guhura nabo. Umuhamagaro ukwambika icyubahiro utakwambikwa na famiye yawe n'umugore wawe n'abana bawe. Umuhamagaro ni ikintu gikomeye. Ijambo rya kabiri, umuhamagaro ni imbaraga z'ubutunzi bw'igihe kirekire. Umuhamagaro ni banki idahomba. Iyo wahamagawe n'Imana ugasobanukirwa ikiguhamagariye ukagikora neza utayibeshyera, ntabwo ukena, ntabwo usabiriza, kuko iguhamagaye. Umva icyo yabwiye Aburahamu, yarabwiye ngo nzaguha umugisha, uzakuvuma wese azavumwa. Iyo witondeye icyo wahamagariwe ni ubutunzi bw'igihe kirekire. Ijambo rya gatatu, umuhamagaro ni protection. Ndagira nkubwire ngo nta kintu gishobora kukwica, nta kintu gishobora kukukuraho, nta kintu gishobora kubangamira ubuzima bwawe utarasohoza icyo wahamagariwe. Umuhamagaro ni uburinzi. Imana amahoro itugirire neza, Imana amahoro twiteho. Inshuti wowe ukurikiranye Impuhwe TV, ndagira ngo nongere ngukundishe kandi ngushishikarize kwita ku muhamagaro Imana yaguhamagaye. Waba warahamagariwe gusenga, waba warahamagariwe guhugura. Birashoboka, imihamagaro ni myinshi. Ntabwo twese tuzabwiriza, ntabwo twese tuzaba pastori, ntabwo twese tuzaba abahanuzi, ntabwo twese tuzaba bungeri. Ntabwo usubire mu bihe byawe bya mbere, wisuzume, wigenzure, witekerezeho, urebe nimba ukiri mu cyo wahamagariwe, kugira ngo Imana yaguhamagaye mugendane neza, kandi ntabwo izagukoza isoni, ntabwo izakwirengagiza, ntabwo izagutererana, kuko ni Imana yo kwizerwa, ni inyembaraga, ni inyabutware, ishoboye byose. Izakujya imbere hataringaniye haringanize, kandi izaguha ubutunzi buhishwe ahantu ho mu mwijima, iby'abantu batarebesha amaso, iby'abantu batibwira, iby'abantu badatekereza. Ndagira ngo nsoze nkubwira ngo ibyica abantu bose, ibyica byose ntabwo ariko byica abantu bose. Iyo wahamagawe n'Imana ntabwo upfa gupfa. Iyo wahamagawe n'Imana ntabwo wicwa n'ibonetse. Iyo wahamagawe n'Imana ntabwo aho abantu bagutegeye siho bakubonera. Ongera usubiza agaciro ijwi ry'umuhamagaro wahamagawe n'Imana. Reka dusenga Imana. Turagushimiye Data wa twese mwiza. Inyungu y'umuhamagaro ya mbere tubonye nuko Uwiteka iyo uhamagaye umuntu nuko umugira icyizere cyo kugira ngo agukorere mu buzima bwa hano ku isi, ndetse ababaye n'umukandida mwiza wo kuzataha ururembo Siyoni. Rero niyo mpamvu nsengeye aba bantu bose bagiye gukurikirana ubu butumwa, kandi nsengeye aba bantu bose bumvise iri jambo, kugira ngo buri wese yongere aha agaciro icyo yahamagariwe, yongere aha agaciro umuhamagaro wamuhamagaye, yongere asubize ubwenge n'imbaraga ze n'umutima we mucyo wamuhamagariye, yongera akunda umuhamagaro we. Mwami wanjye Yesu, kuva nabaho ntabwo ndabona uterera nabo wahamagaye, kuva nabaho ntabwo ndabona wirengagiza abo wahamagaye. Ndagushimiye kucyo ugiye gukora ku bwa buri wese wumvise iri jambo. Bisabye Imana nizeye izina ry'Umwami wanjye Yesu Kristo. Amen.